ishyano ryaguye bahubuze
nagiye ntaguhunze ari wowe Rwanda umutima umutima wanjye Rwanda n'urukundo rwanjye mbisigaye Kigali kandi wowe urabizi uzi ko ngukunda nkari duka uzi ko ngukunda nk'imayo yewe n'imizi yose ngashirayo sihigaza iki ese ndi sigarize iki yewe Rwanda warahambyaye wanyiza urukundo rusa areka nduguture n'urwawe ukabaho we dore ingoma bihumbi ndaje ndaje iwe ndaje unategereje ndaje ndaje nzengutetereye ndaje ndaje ubwo ntegeye amaboko ndaje iwe ndaje ngusange ndaje nduhuke ndaje nduhuke nduhuke Rwanda Rwagasa